Mwiriwe, Yesu ashimwe cyane. Nishimiye kubona namwe muri aka kanya. Amazina yanjye nitwa Pastor Blaise Nyirivakwe. Nkaba ndi umwigisha w'amasomo y'ukuntu ushobora kubwiriza ubutumwa bwiza cyangwa se evangelization. Muri iki gihe cy'iminsi itatu tuzajya tubana tuganira turebera hamwe ukuntu dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza. Reka dutangire dusenga. Mana yacu turagushimye, tugushimiye retrete nziza waduhaye. Igiterane cy'umwiherero ni icy'ingenzi cyane kuri bene data ndetse n'abandi bose mwami ushaka kumva ubutumwa bwiza. Ndagusabye kugira ngo ufungure imitima yabo ndetse ubahugure ubwenge, ubahe kumenya no gusobanukirwa kugira ngo ubutumwa bwiza mwami babashe kubwakira kandi babukoreshe nk'intwaro kugira ngo abantu benshi bashobore gukizwa. Urakoze cyane, twizeye kubana natwe kugeza ku musozo. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Nshuti bakunze rero bene data, uyu munsi ndagira ngo tuganire ku isomo rya mbere ry'uburyo dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza. Ndagira ngo dusome amagambo agaragara mu gitabo cya Luka, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka. Turasoma duhereye mu gice cya 8, umurongo wa 4, kugeza ku murongo wa 15. Niba mufite Bibiliya ndabinginze mubumbure muri Luka igice cya 8, umurongo waho wa 4, turasoma tugeze ku murongo wa 15. Reka dusome. Nuko abantu benshi baramusanga bavuye mu midugudu yose, bamaze guterana abacira umugani ati, umubibyi yasohoye imbuto, akibiba zimwe zigwa mu nzira barazikandagira, inyoni zo mu kirere zirazitoragura, izindi zigwa ku kara zimaze kumera ziruma kuko zihabuze amazi, izindi zigwa mu mahwa amahwa aramera nazo araziniga, izindi zigwa mu butaka bwiza ziramera zera imbuto imwe ijana indi ijana, bityo bityo. Amaze kuvuga ibyo avuga ijwi rirenga ati, ufite amatwi yumva niyumve. Nuko abigishwa be baramusobanuza uwo mugani, arababwira ati, mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana, ariko babandi bo babibwirirwa mu migani kugira ngo kureba babirebe ariko be kubibona, no kumva babyumve ariko be kubisobanukirwa. Dore ibyo uwo mugani ni ibi: imbuto ni ijambo ry'Imana, izo mu nzira abo ni bo bumva ijambo, hanyuma umwanzi akaza agakurira ijambo mu mitima yabo kugira ngo batizera ngo bakizwe. Izaguye ku kara abo ni bo bumva ijambo bakaryemera banezerewe ariko ntibagire imizi, bizera umwanya muto maze ibibagerageza byabageraho bagasubira inyuma. Izaguye mu mahwa ni bo bumva ijambo maze bakigenda, amaganya n'ubutunzi n'ibinezeza byo muri ubu bugingo bikabaniga ntibere imbuto nziza. Izo mu butaka bwiza abo ni bo bumva ijambo bakarifata neza mu mitima inyuzwe myiza, bakera imbuto kubwo kwihangana. Bene data, ndagira ngo tuganire ku buryo dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza. Kubwiriza ubutumwa bwiza twizera ko atari umuhamagaro wa pasiteri wonyine gusa, si umurimo w'abakuru mu itorero cyangwa se abavugabutumwa cyangwa abadiakoni cyangwa abashumba, ahubwo kubwiriza ubutumwa bwiza ni inshingano y'umukristo wese wavutse ubwa kabiri. Niyo mpamvu Yesu ajya gusubira mu ijuru iratubwira ati, nimugende amahanga yose ubwiriza abarimwe bose ubutumwa bwiza. Uzabwizera wese azakizwa, ariko utazabwizera ntabwo azakizwa. Abo Yesu yatumye rero ntabwo ari abantu runaka b'umwihariko, ahubwo Yesu yatumye abigishwa be bose. Ni ukuvuga ngo abantu bose bakira agakiza bavutse ubwa kabiri ni umurimo wabo kubwiriza ubutumwa bwiza. Hanyuma rero ikindi dukwiye kumenya ni uko nubwo Yesu yadupfiriye ku musaraba, nubwo yapfiriye ibyaha byacu, ariko hakenewe kwizera iryo jambo, hakenewe ko ubwo butumwa bwiza bugera mu mitima y'abantu. Nicyo cyatumye Yesu yongera kuvuga ati, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Ukuri ni iki? Ukuri ni byo Yesu Kristo yadukoreye. Ukuri ni agakiza Yesu Kristo yadusohoreje. Rero abantu bakeneye kubyumva, bikeneye kugera mu mitima y'abantu bakabyizera kugira ngo bakire agakiza. Nubwo Yesu yamaze kudupfira, nubwo yatwitangiye akeza ibyaha byacu, ariko abantu batabimenye,
biramutse birangiriye aho ngaho gusa kuko kuba Yesu yaradukijije akatweza akoze ibyaha byacu ariko uko kuri kutageze mu mitima y'abantu ntabwo bashobora kubaturwa ntabwo bashobora kubaturwa mu byaha byabo mu yandi magambo basigara biciraho iteka nubwo Yesu yabakijije nubwo Yesu yabejeje kugeza aha ngaha turumva neza umumaro w'impamvu dusabwa kubwiriza ubutumwa bwiza kugeza ubwo turumva impamvu abantu bakeneye kwizera ukuri ukuri ntabwo bakwizera rero hatabayeho umuntu kubabwirije uyu munsi rero ndetse n'ejo n'umunsi uzakurikiraho mu gihe cy'iminsi itatu tugiye kuzabana tuganira twigira hamwe twungurana ku bijyanye n'ukuntu dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza nanjye ntabwo mbizi neza ariko niringiye neza yuko hamwe n'ubufasha bw'umwuka wera twese turuze gufatikanya kandi imana ikatugirira neza uyu munsi nshaka kubanza kubaganirira uburyo ukwiye kubanza gutegura umutima w'umuntu ugiye kubwiriza ubutumwa bwiza iki ni ikintu cy'ingenzi cyane nyamara rimwe na rimwe ntabwo tukirengagiza ariko gusobanukirwa umutima w'umuntu ndetse no gutegura umutima w'umuntu uri kumva uduteze amatwi icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane rero navuga ko mbere na mbere umuntu wakira agakiza cyangwa se mwene data cyangwa se umubwiriza butumwa uwo muntu akwiye kuba ubwe asobanukiwe ubutumwa bwiza neza ndagira ngo byumvikane neza ukwiye kuba usobanukiwe neza ubutumwa bwiza kubera ko mu gihe ngiye nk'umubwiriza nanjye ubwanjye ntasobanukiwe neza ubutumwa bwiza ntibishoboka yuko nabubwiriza mu yandi magambo mu gihe gifite gushidikanya mu gihe gifite kujijinganya mu gihe hari ibyo nanjye ntasobanukiwe mu butumwa bwiza biragoye kugira ngo mbwirize abandi birumvikana ko icyo wabwiriza abandi nta kindi ni urujijo nibyo nawe utumva neza rero dufite umukoro cyangwa se dufite devoir yo kubanza kwiga ubutumwa bwiza natwe bendeta ntitukanyurwe twumva ngo namaze kumenya byinshi bihagije namaze gusobanukirwa bihagije nta kindi nkeneye kwiga kwiga ubutumwa bwiza ni ikintu dukeneye igihe cyose tukiriho nta gihe na kimwe uzasobanukirwa ubutumwa bwiza mu buryo buhagije niyo mpamvu dusabwa gukomeza kwiga dusabwa gukomeza kwiyungura ubumenyi dusabwa gukomeza guhugurwa kugira ngo natwe tuzabashe gutanga ibyo duhagazemo neza igihe cyose utabihagazemo neza igihe cyose akiri urujijo mu mutima wawe igihe cyose akirimo gucanganyikirwa no kuvangirwa byumvikane ko ntabwo wabasha gutanga ibyo nawe utizeye neza rero kimwe muri ibyo ni uko umubwiriza butumwa akwiye kuba azi no gutandukanya umuntu wakiriye agakiza n'umuntu utarakiriye agakiza neza iyi ngingo abantu benshi bayivugaho byinshi ariko njye nk'umuntu ubwiriza ubutumwa bwiza nkwiye kuba mfite ubushobozi bwo gutandukanya nkamenya nti uyu muntu koko yakiriye agakiza cyangwa se ntabwo yakiriye agakiza hari abo twagiye tuganira bakambwira bati reka da umwana w'umuntu ibyo ntabwo yabimenye ati ibyo bizwi n'imana yonyine gusa ntabwo umuntu nubwo yaba pasiteri nubwo yaba umuvuga butumwa cyangwa se mwene tutawakiriye agakiza ntabwo yabasha kumenya niba kanaka uyu afite agakiza koko cyangwa se atagafite ariko ndahamya neza yuko bene data abenshi muri mwebwe mumaze gusobanukirwa neza uko watandukanya umuntu wakiriye agakiza ndetse n'utarakiriye agakiza Yesu ubwe yatubwiye ati uretse no gutandukanya umuntu wakiriye agakiza n'utarakiriye agakiza dufite n'ubushobozi bwo gutandukanya umukozi w'imana w'ukuri n'utari umukozi w'imana w'ukuri muri Matayo igice cya karindwi yaravuze ati muzabamenyera ku mbuto zabo bivuze ko Yesu yaduhaye ubushobozi bwo kumenya gutandukanya umucyo ndetse n'umwijima ijambo ry'imana rikavuga kandi ngo umwuka wera abasha no kuduhishurira amayoberane yose ibintu byose biyobekanye umwuka wera dufite ashobora kuduhishurira niyo mpamvu umuntu wakira agakiza by'ukuri umuntu w'umuvuga butumwa agomba kuba afite n'ubushobozi bwo kumenya gutandukanya ngo uyu muntu nkurikije uko numvise koko yakiriye agakiza cyangwa se ntabwo yakiriye agakiza rero ibitekerezo byigeze bitubwira ngo ntabwo ushobora kubimenya ibyo bizwi n'imana yonyine gusa ntabwo ari ibitekerezo by'ukuri kubera ko umwuka wera turi kumwe nawe ubwe n'imana umwuka wera utuyobora mu gihe tubwiriza ubutumwa bwiza mu gihe tubaho mu buzima bwo kwizera ubwe n'imana rero nta kintu na kimwe gishobora kumubera amayobera cyangwa se gishobora kumushobera impamvu mbivuga ko
kumenya gutandukanya uwakira agakiza n'utarakira agakiza ari ingenzi, nuko aho niho uhera umenya ko umuntu ushobora kumubwiriza cyangwa se ku muntu yamaze kwakira agakiza. Kubwiye impamvu rero hariho kwizera nyakuri kugaragazwa na Bibiliya, ndetse hakabaho n'icyo bita ubuzima bw'idini. Iyo utazi kubitandukanya neza, ushobora guhura n'umuntu ubayeho ubuzima bw'idini, umuntu ufite imyemerere itari y'ukuri, ariko kandi akabazi n'ibyanditswe byo muri Bibiliya, akabazi imirongo yo muri Bibiliya, akaba ari umuntu usenga buri cyumweru cyose, akaba ari n'umuntu uririmba muri korali cyangwa se ari n'umuvugabutumwa witagira imirimo y'Imana, ariko mu by'ukuri akaba atarakira agakiza. Abantu nk'abo ngabo barahari cyane. Niyo mpamvu umubwiriza butumwa akwiye kumenya gutandukanya kwizera k'ukuri ndetse no kwizera kutari ukuri, cyangwa se icyo twita ubuzima bw'idini. Muri Bibiliya tubona ko harimo abantu benshi cyane babagaho ubuzima bw'idini gusa, ariko mu by'ukuri batashoboye kwakira agakiza by'ukuri, byarangiye barimbutse. Nk'urugero rwa hafi twafata mu gitabo cya Matayo ibice 7, Yesu yaravuze ati, umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Muri Matayo igice cya 7, 21. Ntabwo umuntu wese uvuga mu kanwa gusa ngo mwami mwami wambaza Imana, ibyo sibyo bigaragaza ko umuntu yagize gute yakira agakiza. Ati niyo mpamvu benshi bazaza bamubwira bati mwami mwami, ntuzi ko twanuraga mu izina ryawe, ntuzi ko twakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe, ntuzi yuko twahanuraga tukirukana abadayimoni mu izina ryawe. Ariko ku murongo 23 Yesu arababwira ati, nibwo nzaberurira nti nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe sinigeze kubamenya. Bigaragara neza ko iherezo ry'abo bantu ryabaye kurimbuka. Niba Yesu aravuze ati mva imbere sinigeze kukumenya, byumvikana ko nta handi abakohereje mu muriro utazima. Ariko ndagira ngo witegereze ubuzima bw'abariya bantu. Ntabwo bari abapagani, si abantu batajyaga mu rusengero, si abantu batubahaga Imana, ahubwo n'abantu bahoraga bambaza Imana igihe cyose mwami mwami. Ndetse bari barageze ku kigero gihanitse cyane cy'ibyo umuntu yakwita kwizera. Birukana abadayimoni, abenshi bahanura bigakoreka, abenshi bakiza abarwayi bagakira. Igihe utazi gutandukanya neza umuntu wakiriye agakiza ndetse n'ubaho ubuzima bw'idini, umuntu nk'uwo amwibeshyaho. Nta n'icyo kuri kumubwiriza, kubera ko akimara kubwira ko yirukanye abadayimoni agakora ibitangaza byinshi, akonye bavuga uti aho wowe wakiriye agakiza uri mwene Data. Ariko nyamara tubona ko iherezo ryabo ryabaye kurimbuka. Si aho bonyine gusa, muri Bibiliya tubasha kubonamo n'undi mugani Yesu yaciye. Yesu yaciye umugani w'abakobwa 5 b'abanyabwenge n'abandi 5 b'abapfu. Bose ngo bari bategereje umukwe. Bivuze ko bose bari bategereje Yesu Kristo. Ariko umukwe amaze kuza, ngo 5 b'abanyabwenge bashobora kwinjirana nawe, mu gihe 5 b'abapfu basigajwe hanze, aho bazaririra ngo bakayakinyira amenyo. Rero iki jambo ry'Imana ritwereka n'uko bose nubwo bari bamutegereje, bivuze ngo bose bari bamuzi, bose bari bazi Yesu Kristo, kandi bari bategereje kugaruka kwe. Mu bazi Yesu Kristo bategereje kugaruka kwe, abapagani ntabwo barimo, abandi bafite imyemerere yindi idasanzwe ntabwo barimo, ahubwo bose muri rusange bitwa abakristo. Ariko Yesu amaze kuza, tubona ko bacisemo ibice 2. Abari bafite kwizera k'ukuri bashobora kwinjirana nawe, ndetse n'abari bafite kwizera gupfuye basigajwe hanze. Rero bene Data bavuga butumwa, ikindi kintu cyo kwitondera, umubwiriza butumwa akwiye kumenya gutandukanya umuntu washoboye kwakira agakiza by'ukuri ndetse n'utarashoboye kwakira agakiza. Hanyuma rero dukeneye kumenya uko wakumva umutima w'umuntu. Ese ni gute wasobanukirwa umutima w'umuntu? Uko maze kubivuga, mu gihe tubwiriza ubutumwa bwiza duhura n'abantu b'ingeri zitandukanye, hari abo duhura nabo ari abapagani batajya bagera mu rusengero na rimwe, tubwiriza n'ingeri zitandukanye, hari guhura n'abandi b'abanyedini bo rwose usanga bafite ubuzima bukomeye cyane bwo kwigurira Imana, bwo kwitangira Imana mu byo bakora no mu byo bavuga. Hari n'abandi duhura nabo bahakana Imana, uretse no kutajya mu rusengero gusa batembera ko Imana iriho. Mu gihe ubwiriza ubutumwa bwiza uhura n'abantu b'ingeri nyinshi cyane zitandukanye. Kubw'iyo mpamvu rero ukeneye ubwenge bw'Imana, kumenya uburyo wayobora umuntu bitewe n'icyiciro aherereyemo. Ibyo rero bikorwa mbere na mbere ubanje kumva umutima we, ubanje kumenya neza ese uyu muntu ari mu kihe cyiciro, ese uyu muntu umutima we umeze ute. Iyo tuza kuba dufite ubushobozi
bwo kureba mu mitima y'abantu dufite nka jimele runaka cyangwa se icyuma runaka gishobora gusikaninga imitima y'abantu byakatworoheye cyane guhita tumenya uburyo umutima w'umuntu uteye ariko uburyo bwiza ni uko umuntu umutega amatwi ukamwumva niyo mpamvu mu gihe ubwiriza umuntu ni byiza ko ubanza kumuha akanya ko gutanga ubuhamya gushingira intare ndetse bibaye ngombwa ukabanamubaza n'ibibazo ese uri umukiranutsi cyangwa se uri umunyacyaha ese uyu munsi impanda iramutse ivuze wumva wajya mu ijuru cyangwa se warimbuka ese wizera imana cyangwa se ntabwo wizera imana ibibazo byinshi bitandukanye ushobora kubyifashisha ukamubaza ndetse ukanamuha n'umwanya wo gutanga ubuhamya ibyo byose biguha gusobanukirwa ndetse no kumenya umutima w'uwo muntu ukomeza ikindi kintu navuga ni uko ni byiza kumenya igihe dufite cyo kugirana ikiganiro n'uwo muntu uri kubwiriza ubutumwa bwiza kubera ko bitewe n'igihe mufite wamenya uburyo nawe uyobora ikiganiro cyo kubwiriza ubutumwa bwiza ni ingenzi cyane kumenya ngo uyu muntu afite igihe kingana gutya niyo mpamvu iyo tubwiriza ubutumwa bwiza kenshi iyo uhuye n'umuntu bwa mbere ndabaza nkumubaza ese ufite umwanya ese ufite umwanya ungana iki muri ibyo byose ubasha gusobanukirwa niba uwo muntu ashishikajwe n'ibyo ugiye kumubwira igihe afite se kingana iki ese afite umwanya uhagije nk'urugero uramutse uhuye n'umuntu ufite iminota 10 gusa cyangwa se 15 ntabwo uzareka kumubwiriza kubera ko afite igihe gito niyo mpamvu ijambo ry'Imana itubwira ngo nitubwirize ubutumwa bwiza mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye uhuye n'umuntu ufite iminota 5 gusa ntabwo uzavuga uti aha uyu ntacyo nirirwa mubwira kubera ko afite umwanya muto none umuntu ufite iminota 10 gusa cyangwa se iminota 15 wamubwiriza gute kumenya igihe afite ni ibintu by'ingenzi cyane kuko uzasanga bitandukanye n'igihe ugiye kuganira n'umuntu nk'urugero wenda ufite nk'amasaha 2 cyangwa se ufite amasaha 3 afite igihe gihagije afite umunsi wose wo kumubwiriza wa wundi ufite iminota 10 gusa cyangwa se 15 ndetse ukaba utize ko muzongera no kubonana ikindi gihe ntabwo wakwirirwa umurondorera ngo umugire mu madetaye umubwirize ubutumwa bwiza mu buryo buri sisitematike ujye kumva n'imvano umubwire icyayi icyo ari cyo kukinjiye mu isi umubwire ibijyanye n'amategeko byose izo detaye uwo mwanya ntawo wabona ushobora kwisanga ya minota 10 yose irangiye ukiri muri ibyo ngibyo nta butumwa bwiza wa muntu arumva icyo usabwa ni ukumubwira iby'ingenzi ni ukumubwira mu nca make uburyo ashobora kwakira agakiza uburyo ashobora kubohoka ibyaha bye ariko biranashoboka ko wagira amahirwe ugahura n'umuntu ufite umwanya uhagije afite amasaha 3 cyangwa se afite umunsi wose nawe urahugutse uwo muntu ushobora kugira amahirwe kumusobanurira mu buryo buri detaye mu buryo buri sisitematike ubutumwa bwiza akabanza akamenya icyayi icyo ari cyo akamenya ishusho y'umuntu iyo ari yo akamenya umutima w'umuntu uko ugaragazwa na bibiliya uhuye muri izo detaye zose abasha gusobanukirwa bityo akumva ubutumwa bwiza ndetse no mu buryo buhagije rero bavandimwe ijambo ry'Imana ntabwo riri mu rujijo cyangwa se confusion ijambo ry'Imana rirahamye ijambo ry'Imana rirasobanutse kandi ntabwo ryivuguruza nk'uko abantu benshi babyibwira niyo mpamvu ibi byose mvuze uhereye kubanza kumenya niba uwo muntu yarakiriye agakiza cyangwa se atarakakiriye gusobanukirwa niba uwo muntu ari umunyedini se cyangwa se atari umunyedini kumenya niba uwo muntu ari umupagani uri aho usanzwe udakunda iby'Imana udashishikazwa n'iby'Imana cyangwa se uwo muntu niba ari umuhakanyi atemera n'uko Imana ibaho gusobanukirwa neza mu mutima we ukanamenya n'igihe ufite cyo kuganiriza uwo muntu ibyo ni ibintu by'ingenzi cyane kandi navuga ko ari ibintu by'ibanze bigufasha kumenya uburyo waganiriza uwo muntu n'uburyo wamuyobora mu kumubwiriza ubutumwa bwiza ndagira ngo dusome ijambo rimwe rigaragara mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya mbere umurongo 6 ndetse n'uwa 7 niba mufite bibiliya nabihengeze mu bumbure mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cyaho cya mbere umurongo wa 6 ndetse n'uwa 7 twumve hano ikijambo ry'Imana ritubwira niba mwahageze reka dusome Abagalatiya igice cya mbere umurongo 6 ndetse n'umurongo wa 7 haravuga ngo ndatangazwa n'uko mwimuye vuba mutyo mukareka uwabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukajya ku bundi butumwa nyamara si ubundi
ahubwo ni ikindi. Hariho abantu babahagarika imitima bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa Kristo. Hano iyo dusomye Abagalatiya igice cya mbere umurongo gatandatu turavuga ngo ndatangazwa n'uko mwimuye vuba mutyo mukareka uwabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukajya ku bundi butumwa. Bibiliya iratubwira ko hariho n'ubundi butumwa. Hariho ubutumwa bwiza bwa Kristo ndetse hakabaho n'ubundi butumwa bundi. Umuvuga butumwa rero akwiye kumenya gutandukanya ibyo byombi. Kubera ko mu gihe turimo kwiga ibijyanye no kubwiriza ubutumwa bwiza abavandimwe, dukeneye no kumenya ibijyanye n'imikorere ya Satani. Kubera ko kubwiriza ubutumwa bwiza twabigereranya n'intambara. Kubwiriza ubutumwa bwiza ni intambara yo mu buryo bw'umwuka. Kubera ko ntabwo ari njye ubwiriza, ndetse kubwiriza si ubushake bwanjye, ahubwo ni ubushake bw'Imana. Umwuka wera niwo uvugira muri twebwe. Bivuze ngo ubushake bw'Imana ni uko Imana ishaka ko wa muntu yakira agakiza. Ahandi mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo, Timoteyo wa mbere igice cya kabiri n'umurongo wa gatatu, mushobora kuhandika mukaza kuhasoma, aravuga ngo ibi ni byo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu. Ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Mu ruhande rumwe Imana ishaka ko wa muntu yakira agakiza nk'uko ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri, ariko mu rundi ruhande Satani nawe abarimo gukora. Satani nawe arimo kurwana kugira ngo wa muntu atakira agakiza. Niyo mpamvu navuze yuko kubwiriza ubutumwa bwiza ari intambara yo mu buryo bw'umwuka. Rero bavandimwe, tugomba kumenya ko iki kintu turimo gukora ari iki, ni urugamba. Ni urugamba mu buhe buryo? Satani nawe akoresha amayeri menshi, akoresha uburyo bwinshi butandukanye kugira ngo wa muntu atakira agakiza. Bumwe mu buryo akoresha ni uko agerageza gutuma wa muntu yizera ibitekerezo bye. Ahandi agatuma umuntu yizera ijambo ry'Imana ariko mu buryo bw'amacuri cyangwa se mu buryo bw'amafuti. Nicyo gituma bigoye cyane kubwiriza umuntu wumva ko asanzwe azi Imana ariko nyamara atarakira agakiza. Umuntu wumva yuko asanzwe akijijwe ariko atarakira agakiza, uyu niwe muntu bigoranye cyane kwamubwiriza ubutumwa bwiza. Kubwira impamvu, kubera ko wa muntu aba yumva ko nawe ubwe ahagaze mu kuri, aba yumva ko asanzwe azi ijambo ry'Imana. Ariko iyo ufite sense z'umwuka, ubasha kubona ko Satani ni ukora uwo murimo wo gutuma wa muntu yizera ibitekerezo bye, cyangwa se gutuma wa muntu yizera ibyanditswe bimwe na bimwe ariko akabyizera amashuri, akabyizera amafuti, cyangwa se akanabyisobanurira mu buryo budakwiye, agamije gutuma wa muntu yinangira umutima kugira ngo atabasha kwizera ndetse no kwakira ubutumwa bwiza. Rero nk'umuvuga butumwa, ibi byose ni ibintu dukeneye gusobanukirwa. Niyo mpamvu ahanga Pawulo yatubwiye neza mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya mbere n'umurongo wa gatandatu ngo hariho ubutumwa bwiza bwa Kristo, hakabaho n'ubundi butumwa bundi. Rero umubwiriza butumwa akeneye kumenya gutandukanya ubutumwa bwiza bwa Kristo ni ubuhe, kandi se ubundi butumwa bundi ni ubuhe. Nibaza ko muri iminsi kwari itatu ibi byose ndimo kubabwira nzajya mbisobanura mu buryo burambuye kugira ngo tumenye neza kubitandukanya. Iyo usomye mu gitabo cy'Abakorinto wa kabiri igice cya 11 ndetse n'umurongo wa 14, Bibiliya iratubwira ngo ibyo nta gitangaza, kuko ndetse na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo. Rero ntibyo rero ni igitangaza ko n'abakozi be bigira nk'abagabura iby'Imana. Abakorinto wa kabiri igice cya 11 n'umurongo wa 14. Rero Satani kugira ngo ashuke abantu, kugira ngo ayobye abantu, nawe aza yambaye uruhu rw'intama kandi nyamara ngo ari ikirura. Satani aza yigize nk'umubwiriza w'iby'Imana, aha abantu kumva no gutekereza ko bazi ijambo ry'Imana. Kubw'iyo mpamvu rero umubwiriza butumwa ni ingenzi cyane ko amenya gutandukanya ubutumwa bwiza bwa Kristo ndetse n'ubundi butumwa bundi. Nacyo gihe uzafasha wa muntu urimo kubwiriza, yaba ari umunyedini cyangwa se yaba ari umuntu uzi ibyanditswe byinshi cyangwa se ari umuntu usenga cyane, kumenya gutahura ukwizera nyakuri cyangwa ubutumwa bwiza bw'ukuri, akamenya kubutandukanya n'ubutumwa bundi bupfuye. Rero uyu munsi ndagira ngo ikintu gisobanuke neza mu mitima y'abantu bose. Murabizi, dushobora gufata nk'urugero rw'umupira w'amaguru. Umupira w'amaguru habamo ibice bibiri. Igice cya mbere ni igice cyo gusatira izamu,
cyangwa se ibyo bita kwataka gusatiriza ugatsinda ibitego mu izamu rya mukeba wawe ariko kandi si ibyo byonyine gusa ikipe yawe isabwa no kumenya kwirinda cyangwa se kugarira igomba kumenya uburyo igomba kurinda ibitego kwinjira hehe mu izamu ryawe ko nubwo watsinda ibitego bitanu mu izamu ry'indi kipe ndi muri gukina nayo ariko mu izamu ryawe ugatsindwamo ibitego bitandatu nubwo ibitego bitanu ari byinshi ariko wowe utsinzwe ibitego bitandatu byumvikana ko iyo match urayitsindwa byanze bikunze kuko dukeneye kumenya kwizera Imana tugakenera kumenya uburyo twakwakira ubutumwa bwiza tukakira agakiza nako dukwiye kumenya imikorere ya Satani kugira ngo tubashe kuyirinda uramutse umenye uburyo kwizera Imana gusa ukamenya uburyo Imana ikora icyo ubutumwa bwiza buvuga ko ushobora kwakira agakiza ariko ntusobanukirwe uburyo Satani akugabaho ibitero uburyo Satani ashoka abantu uburyo Satani yihindura marayika w'umucyo ibyo utabizi birangira uguye mu mutego wa Satani no mu buryo utaruzi niyo mpamvu rero ibyo byombi ni ibintu by'ingenzi dukeneye kuba tuzi inkuru twasomye uyu munsi mu gitabo cya Luka igice cyawo cya munani haratubwira umugani w'umubibyi muri iyi nkuru tubasha kumenyeramo neza uburyo dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza ni gute watangira ubwiriza ubutumwa bwiza umuntu uwe nawe mbere na mbere muri iyi nkuru twumvise yuko umubibyi ngo yasohoye imbuto nuko ajya kubiba ariko icyo yose twigishije muri uyu mugani ni uko turabona ko hariho inzego zitandukanye z'umurima hariho ubwoko butandukanye bw'imirima muri Luka igice cya munani iyo usomye guhera ku murongo gatanu uhereyemo hagati ngo akibiba zimwe zigwa mu nzira barazikandagira inyoni zo mu kirere zirazitoragura ni ukuvuga ngo ubutaka bwa mbere bwabibwemo imbuto bibiliya bivuga ngo ni ubutaka bwo ku nzira abantu baragendaga nuko za mbuto barazikandagira ziruma inyoni zirazitoragura gatandatu ngo izindi zigwa ku kara zimaze kumera ziruma kuko zihabuze amazi undi murima wa kabiri cyangwa se ubutaka bwa kabiri bwabibwemo imbuto ngo ni ku kara kubera ko nta mazi yahari irahari za mbuto zarumye nazo zirapfa umurongo wa karindwi izindi zigwa mu mahwa amahwa aramera nazo arazinika ubundi butaka bwa gatatu bwabibwemo imbuto bivuga ngo ni mu butaka bw'amahwa ni umurima wari urimo amahwa nuko ya mahwa araziniga nabwo ntizabasha kwera umurongo munani izindi zigwa mu butaka bwiza ziramera zera imbuto imwe ijana indi ijana bityo bityo undi murimo wa kane cyangwa se ubutaka bwa kane bwabibwemo imbuto ngo ni ubutaka bwiza bwatumye za mbuto zimera ndetse zereza umusaruro mwinshi bavandimwe nk'uko hariho inzego enye z'umurima ni nako hariho inzego zitandukanye z'imitima y'abantu niyo mpamvu nababwiye ni ingenzi cyane gusobanukirwa umutima w'umuntu uko umeze na mbere yuko umubwiriza ubutumwa bwiza ubwo natekerezaga kuri iyi nkuru byaniye kwiyumvira ntekereza umuhinzi uburyo akora ubuhinzi bwe ntabwo umuhinzi mu bisanzwe iyo ahinga apfa guhinga uko abonye kose ntabwo asohora imbuto ngo apfe kuyinaga ahabonye hose niki umuhinzi abanza gukora mbere yo kubiba imbuto mu murima umuhinzi icyo abasha gukora nta kindi arabanza agatunganya umurima we arabanza akarima agakubita isuka mu butaka kugira ngo bwa butaka bubanze koroha yarangiza niba harimo urwiri cyangwa se ibyatsi bindi bihuru bitari byiza wa muhinzi arabiranduramo byose akabimaramo yamara kurandura niba harimo n'amabuye nayo y'amabuye akayatoragura yose akayavanamo rwa rwiri bya bihuru byose akabinuzanya akabitwika amabuye yose akayarunda uruhande rumwe ubutaka akaburima neza bukoroha akabutunganya mu gihe ibyo byose yamaze kubivanamo mu gihe amaze gutunganya wa murima we akabona biba imbuto nziza ya mbuto nziza ikabasha kumera nta murima wa kane ni ukuvuga ngo umurima wa kane washoboye kwera n'imbuto ntabwo wapfuye kuba umurima mwiza gutyo gusa byikoze ni ukubera ko hari hariho umuhinzi wawukoreye wawutunganyije bigatuma witegura kuba wakwakira imbuto ndetse ukabasha kugira gute ukabasha kuba wakwera imbuto nyinshi none Yesu icyatumye aciye umugani ni uko Yesu yashatse kutwigisha uko dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza iyi ni inkuru itwigisha uko natwe dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza ndagira ngo dusome vuba twihuse mu gitabo cya Mariko igice cya kane n'umurongo wa cumi na kane ese uyu mubibyi
ubiba imbuto ninde ashushanya iki cyangwa se ahagarariye nde reka dusome vuba twihuse Mariko igice cya kane n'umurongo wa cumi na kane haravuga ngo umubibyi n'ubiba ijambo ry'Imana ni ukuvuga ngo umubibyi n'ubiba ijambo ry'Imana umubibyi uvugwa muri iyi nkuru ashushanya umubwirizabutumwa umuntu uyobora abantu mu gakiza ni ugereranywa n'iki n'uyu mubibyi none kugira ngo umubibyi azabone n'umusaruro abigenza ate ntabwo bapfa kujugunya imbuto ahabonye hose ahubwo arabanza agatunganya umurima none imbuto ni iki turasoma mu gitabo hano cya Luka igice cya munani inkuru turiho n'ubundi Luka igice cya munani n'umurongo wa cumi na rimwe haranditswe ngo dore iby'uwo mugani ni ibi imbuto ni ijambo ry'Imana tumaze kubona ko umubibyi ngo nubwiriza ijambo ry'Imana hanyuma imbuto y'ubwayo ishushanya iki ishushanya ijambo ry'Imana mwene magambo dushobora kuvuga ngo imbuto ni ubutumwa bwiza hanyuma rero ubutaka bwo ni iki Abakorinto ba mbere igice cya gatatu umurongo wa cyenda dusome vuba twihuse Abakorinto ba mbere igice cya gatatu n'umurongo wa cyenda Bibiliya iradusobanurira neza ubutaka icyaricyo cyangwa se umurima icyaricyo wa murima wabibwagwamo ushushanya iki Abakorinto ba mbere gatatu umurongo wa cyenda aravuga ngo kuko twembi Imana ariyo dukorera namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo Bibiliya iravuga ngo kuko twembi ari Imana dukorera namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo bivuze ko umurima ushushanya twebwe abantu umurima ushushanya umutima w'umuntu imbuto ishushanya ubutumwa bwiza cyangwa ijambo ry'Imana umubibye ashushanya wa mubwiriza butumwa hanyuma mwese nkuko muzi uburyo ubuhinzi bukorwa nako kubwiriza ubutumwa bwiza bigenda ukeneye kubanza gutegura imitima y'abantu ugiye kubwiriza mugihe umaze gutegura imitima yabo icyo gihe ukabasha kuhagera gute wabwirizamo ijambo ry'Imana wabibamo ubutumwa bwiza hari bamwe usanga bafite imitima inangiye cyane ikomeye imeze nka bwa butaka bwo gukara ukeneye kubanza gukubita n'isuka ukahumena umutima mukeneye kumeneka kugira ngo ubashe kwakira ubutumwa bwiza hari indi mitima ibirimo ibitekerezo byinshi cyane biyoberanye dushobora kugiranya nk'amahwa ku buryo n'ubwo mubwiriza ijambo ry'Imana bya bitekerezo bitabiza bikaniga rya jambo ry'Imana mbere ko mubwiriza ubutumwa bwiza ukeneye kubanza kuranduramo yamaho mufashe kujugunya ibitekerezo bye hanyuma mu gihe umaze gutunganya wa murima neza mu gihe umaze gutunganya wa mutima we neza ubona ubwiriza ubwiriza ubutumwa bwiza cyangwa se kubibamo imbuto y'ijambo ry'Imana ya mbuto ikabasha kumera kandi ngo ikeza imbuto nyinshi cyane shuti bavandimwe rero kuko tubibonye umunsi wa none kubwiriza ubutumwa bwiza ni urugamba kubwiriza ubutumwa bwiza ni intambara yo mu buryo bw'umwuka ariko dufite kwiza yuko Imana iri mu ruhande rwacu kandi ko Imana ariyo ikora uyu murimo ku rundi ruhande dukeneye kumenya ko Satani aba ariho kugira ngo abuze abantu ababangamire kugira gute kwakira ubutumwa bwiza Satani uteza akavuyo mu mitima yabo ni utuma imitima yabo yuzuramo ibitekerezo byinshi cyane by'amayobera ni utuma imitima yabo yinangira hanyuma we nk'umubibyi rero we nk'umuhinzi ugomba kubiba imbuto y'ijambo ry'Imana mu mutima we ukeneye kubanza gusobanukirwa imiterere y'umutima we hanyuma ukamenya uburyo wategura wa murima uko wategura wa mutima kugira ngo uze kubibamo ijambo ry'Imana niringe ko Imana izakomeza kuduha ubwenge no gusobanukirwa uburyo twabwiriza ubutumwa bwiza kandi tuzabaho ubuzima bw'umugisha cyane ndagira ngo isomo ry'umunsi tubisoreze aha ngaha tuzakomeza ku munsi w'ejo tuganira ku buryo dushobora kubwiriza ubutumwa bwiza reka dusenge hanyuma turangize Uwiteka Mana yacu Mana ikomeye cyane turagushimye turaguhimbaje bw'uyu munsi wa none tugushimye ko twemereye kugira akakanya ko kwiga ubutumwa bwiza tukamenya uko dushobora kubwiriza waduhaye ubwenge bwose waduhaye intwaro zose zikenewe kugira ngo turwane uru rugamba rw'umwuka tuzi ko ariho se kibi hariho umwanzi ugerageza kuturogoya no gutuma tutabwiriza ubutumwa bwiza ariko twiringiye neza ko binyuze muri retraite uzadufasha mwami kugira imbaraga no gusobanukirwa n'ubwenge bwawe tubwiriza ubutumwa bwiza abantu benshi bakira agakiza
mu gitabo cya Timoteyo wa mbere igice cyabo cya kabiri n'umurongo wa gatatu uravuga ngo ibintu byo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu ishaka ko abantu bose bakizwa kandi bakamenya ukuri. Mwami komeza dukoreshe muri uwo murimo w'igiciro kandi twirinde neza ko uzabiduheramo umugisha. Urakoze cyane baranatwe kugeza ku musozo dusenze twize mu izina rya Yesu. Amen. Nshuti bavandimwe murakoze cyane reka dusoreze aha ngaha tuzasubira ubutaha.